cy'ejo kwa kane kugeza ubu abanyarwanda 44 nibo bamaze kwirukanwa muri iki gihugu bakoherezwa mu Rwanda banyuze ku mupaka wa Ruhwa mu karere ka Rusizi abandi bari bagiye muri iki gihugu ku mpamvu zinyuranye kugeza ubu kugaruka mu Rwanda ngo biracyabagoye mugezi wacu Lambert Hundi neza kuri wa gatano yanyarukiye kuri uyu mupaka wa Ruhwa maze aganira n'abari bamaze kugera mu Rwanda ejo ratugeze ku mupaka saa 7 dusanga nyine bafunze tugira ngo ni ibintu byoroshye kandi bikomeye twaraye tuhavuye saa 12 n'igice tubona umupapa umwe w'umurundi yanye aradusasira ategeka umugore guhaha yari afite ifu aracumba aratugaburira turarya none aratuzutsa ajya kureba nyumba kumi amubwira ibibazo byacu nyumba kumara amubwira ati nibararaho ejo bazajye gutonda turebe ubwo rero mu gitondo turaza gutonda saa 12 kugeza amasangiye kubabaza barambwira ngo nitwitonde ngo ari gihe byashoboka ubwo rero tugejeje saa 7 n'iminota irenga tubonye bigenze gutyo tubona abagira neza umukobwa wanjye aratereta tinyabunene munyambukirize mama nibwo banyambukije nciye mu mazi barangije basubirayo ariko mbwira bene wacu turi kumwe ntitugende nimuze duce ku mupaka tubabwire ibibazo twagize batugongere abana nyine babanza kwanga ariko tuza kubona bari abagabo ijambo nababwiye abari naryo batubwira nibwo mubonye tugeze hano tubabwira ibibazo byacu nyine tugeze iwacu nta kibazo dufite kuko umutima uratuje twa ejo bundi kuwa gatatu abapolisi b'i Burundi baradufashe batwaka ibyangombwa turabibereka ubwo baranjyana baramfunga kuko nari najyanye n'umuryango wanjye twagiye yonyine twari tuhamaze nk'iminsi itanu bahita basubira inyuma baragenda mu masaha yine z'ijoro tumva imodoka iraje harimo abana banjye b'imyaka itandatu nabo bahita babafunga muri mu gashu kaho mu gitondo cyaho n'amahera yose nari mfite nari nayasigiye abanyumba kumi baho bamaze tugiye kubona tubona haje kwa steri mu mugoroba w'ejo bahita badukorera amaraporo twese batwinjiza muri iyo kwa steri nta wasubiye inyuma twahise tutaha uko tumeze nta kintu ducyuye nta faranga ntaki baraza baducumbikishiriza hano hafi y'umupaka bukeye mu gitondo cya gipolisi kiragaruka bari basizeho abapolisi baturarira baragaruka baduhererekanya n'abacu ariko nta kintu tubashije gukura yo badusohoye uko tumeze hari n'ababyeyi b'i Kigali nabo bavuye aha ngaha babatesheje abana barabasohoye babagejeje kuri polisi yaho babahakura babajyana abana basize mu rugo basigarayo gutyo nta kintu n'uwasohokanye umupira umwe niwo yacyuye nta kindi kintu twakuye mu gace ka Gihanga Gihanga kurya gatatu niho narindi ariko hari nabandi abo banyakigali bo babaga i Bujumbura batashye nta kintu bafite nta n'igikapu nta kantu n'isengeri bari bambaye niyo bagiye bacyana nsanzwe mfite y'umuryango njya kubasura nabo bakajya baza kudusura nari nagiye ngiye gutaha ubukwe bwa mushiki wanjye uri wowe wabonye y'ubwenegihugu hari twicaye aha ngaha nta kintu dufite twavugaga batenda tubonye ubutabazi badukorera badufasha nka Leta y'u Rwanda cyangwa tugacumbika aha ngaha kuva twageze mu gihugu cyacu ntacyo nta muntu ntabwo tugipfuye ni ukuvuga yuko hari n'aba numvise bavuga yuko hari n'abavuze yuko ngo abanyarwanda batabashaka mu Burundi reka tubijyanire hamwe ni ukuvuga yuko si u Rwanda rubuze kujya kubashaka ibyo birumvikana umupaka bawufunze nta nubwo ari inshingano z'u Rwanda kujya mu kindi gihugu kitabifitiye uburenganzira bivuze yuko rero ni inshingano za guverinoma y'u Burundi ni inshingano z'ubuyobozi bw'u Burundi kurinda umutekano w'abanyarwanda nubwo batabashaka
babivuze ko batabashaka byumvikanye birasobanutse ubwo igikurikiraho niki nukubafasha kugeza igihe bagereye iwabo ntawe uhungabanye bakabashakira inzira akaba ariho bazigaragaza niba badashaka ko bakomeza kuguma ku butaka bwabo bakabashakira inzira bakabwira ati ziratekanye noneho bakabafasha kugera hano mu Rwanda kuko ni inshingano za guverinoma y'u Burundi kurinda umutekano w'abanyigihugu nk'abarundi n'umunyamahanga wese n'undi wari wese uri ku butaka bw'u Rwanda niba unanamwirukanye rero uramufasha kugira ngo abashe gusubira iwabo mu mahoro ku rundi ruhande ubwo umunyarwanda uri hano abyumve niba mu gihugu runaka kuba ati ntibagushaka nta mpamvu yo kuvuga ngo urajyeyo ariko ku barundi bari hano baryame basinzire bakora akazi kabo ushaka gusubirayo nta uri mu buze nubundi umupaka w'u Rwanda nta gufunze twizera yuko iwabo bari umufungurire ndumva batakwanga no kumufungurira ariko ushaka kuguma hano yewe n'ushaka kuza abajije kubona uko aza aze kuko nta murundo ugomba kugira ikibazo hano mu Rwanda kubera icyemezo guverinoma yabo yafashe nta kibazo abanyarwanda bafitanye n'abarundi bari hano ni ukwishyira bakizana hano mu Rwanda nk'uko abakungumane bishyira bakizana hano mu Rwanda kandi tuzi neza yuko kubera ibibazo bihari hagati y'ibihugu byombi hari igihe abari mu hakurya w'abanyarwanda bo bagirirwa nabi ntagira u Rwanda rutabivuze rutabyamaganye warumva se ari umukungumane uri hano ugira ikibazo yaba ruhatuye yaba ruhakora yaba ruhanyura njye mbona imodoka z'abakungumane nyinshi zinjira ku mupaka zifite plaque zo hakurya nta kibazo bagira n'abarundi rero nabo nuko reka duhere kuri icyo waruvuze Leta y'u Rwanda ribikoraho iki ubundi Leta y'u Rwanda aho ihagaze ni hamwe nuvuga ngo iyo hari ikibazo kiba kigomba gukemurwa mu nzira y'ibiganiro iyo hari ikibazo kiba kigomba gukemurwa mu nzira ya diplomasi nk'uko no mu itangazo rishize guverinoma y'u Rwanda yabitangaje nibyo koko bibangamiye abaturage urujya n'uruza rw'abaturage cyane cyane abari ku mipaka buburyo bakora nk'aho nta n'umupaka uhari bajya kwiga bajya kwivuza bajya guhaha mu masoko yo hakurya bakarema amasoko yo hakuno bo birababangamira kukanya abandi wenda bari kure bashobora kubyihanganira kuvuga ati nari mfite gahunda yo kuzajyayo none birapfuye noneho rero ariko hari n'ikindi buriya gikomeye ari nacyo u Rwanda rwavuze no mu itangazo ni bimwe mu Rwanda rwavuze mu itangazo rishize cya diplomasi harimo kwivuguruza harimo no kuvana umukono cyangwa gusinyura ku byo wasinye ahangaho urugero nago ndagwe ingero ebyiri cyangwa eshatu hari inama yabereye i Bujumbura tariki y'ingirango ya 17 z'ukwa 11 muri 2022 abahugu abakuru b'ibihugu bari bahari bigaga ku kibazo cy'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo bafata icyemezo yuko imitwe iharwanira yaba iyo muri Kongo yaba iy'inyamahanga yo mu mahanga ishyira intwaro hasi bigende kuri processus ya Nairobi ubwo urumva bashyiraga mu bikorwa ibyo baganire nanone imbere icyo gihe birinze kuvuga amazina nyuma y'iminsi mike n'icyumweru bajya Rwanda boss abakuru bo muri kano karere bafata icyemezo ko iyo mitwe igomba gushyira intwaro hasi no ku itegeko byaba ngombwa bakaba bayirasaho bavuga yuko icyo cyemezo kigomba bagomba kugifashwamo na MONUSCO na East n'umutwe wa East Africa wari ugiyeyo na mekanisme yari hari icyo gihe bayivuga amazina bavugamo FDLR bavugamo Red Tabara barabyandika bavugamo na ADF umukuru w'igihugu cy'u Burundi nyakubaha Evariste Ndayishimiye ayo masezerano iyo myanzuro yashyize umukono nuvuga ko yemeje nawe umukuru w'igihugu kumutwa Red Tabara uba muri Congo nyuma y'amezi make ya mwaka 2023 tariki ya ngirango ya 9 z'ukwa kabiri abakuru abagabo b'ingabo bateranira Bujumbura kugira ngo bashyire mu bikorwa ibyo bya Nairobi ibyo bya Rwanda abakuru b'ibihugu bemeje barongera baraganira buri gihugu cyari cyoheje abasirikare bakuru ngira ngo batandatu icyo gihe byabereye Bujumbura babishyiraho umukono barongera bavugana naho imitwe irwanira muri Congo y'abanyekongo n'imitwe irwanira muri Congo yo mu mahanga barongera bati ADF Red Tabara bongera n'undi mutwe w'u Burundi twa FNL bati iyi mitwe niyo ngombwa tuzerwanya bivuze ngo icyakemezo perezida wa Repubulika y'u Burundi yashyize umukono n'umugabo w'ingabo mukuru General Prime niyo ngabo agishyize umukono n'abandi basirikare batandatu none se uyu munsi bihindutse bite niba
tunavuga ko Leta itabara yimutse ikimukira mu Rwanda kuki utongera kunyura mu nzira za diplomasi wari waciyemo kuko ibi tuvuga ni diplomasi ngo uhamagare abakuru b'ibihugu bari bahari ubabwire uti bya bintu twabegeraga byahindutse dore n'ibimenyetso wa mutwe w'imukiye mu Rwanda kuki utongera gukoresha izo nzira za diplomasi abantu rero bumvise bavuze ati Rwanda rwavuze ngo bajya gukoresha inzira za diplomasi no kuducisha ku ruhande no kugira gute nyamara ibi bintu ni kumugaragaro n'amatangazo yatangajwe kumugaragaro none munibuke yuko n'ubuyobozi bw'u Burundi banivugira bati hari ibiganiro byabaga bivuga ko hari ibiganiro byinshi byagiye biba mu ibanga cyangwa se niyo atari mu ibanga ariko bitagiye ku karubanda icyo gihe rero nibyo u Rwanda ruvuga ruti byakabaye byiza ibibazo bigiye biguma mu nzira ya diplomasi byananirana ukaba wanahamagara umuhuza aho guhita uvuga uti mbivuyemo ndabitangaje mbivuyemo mfunze umupaka utanagaragaje cyangwa se nk'uko nabivuze usa n'uvuguruza ibyo wari washyize umukono niba Perezida wa Repubulika yemeje ko Red itabara iba muri burasirazuba bwa Congo chef d'état-major n'abandi bakabyemeza ibi bipuburona mfitano n'amasezerano yose iki cyose rero amasezerano muzajya muyashyira mu mukono mukanga kwesubira mu bikorwa cyangwa mukayafata nk'ibipapuro niho ibibazo bizahora bikomoka ngo ntanga ari ikigwa cyacise no kuvuga ngo no gukonstata mu kintu harije bwo ndabivuga ngo iki no kugaragaza gusa ibyabaye birababaje iyo ibihugu biba biri mu biganiro bishobora kuganira mu gitondo igihugu kimwe kikavamo kikavuga ngo yaba aratubeshya ni indyarya barize gute niba sari ndi bana babeshye niba ari indyarya wakomeje muri iyo nama ukabagaragariza ko ari indyarya kuko utari ko hano muratubeshya n'umujya gute ukagaragaza ko byananiranye ni nayo mpamvu bamwe bagiye bambaza batari ko murabivugaho iki ni mutubwire ibyo mwaganiraga ntago u Rwanda rujya kubivuga ntago rwo rwabishyize hanze uwabishyize hanze noneho navuga ati dore twatangiye igihe niki tuganira iki gihe niki tuganira ibi nibi twari tugeze ahana none u Rwanda nirwo rwabyishe none abanyarwanda babibone n'abarundi babibone no muri East Africa babibone kuko nko tubivuze biranyuranya n'amahame ya East Africa biranyuranya n'ibyemezo byafatiwe mu nama za East Africa bishyiriyeho imikono abakuru b'ibihugu bari hejuru n'undi ubari hejuru abasirikare niba abagabo ingabo bateranye n'undi musirikare baba hejuru niba none abagabo bikirenga ba president wa Repubulika na ba prime minister bateranye n'undi muntu bari hejuru niba abarundi barimo bakabishyiraho umukono niba hari ikibazo kibaye kuki batabigarura muri izo nama nta kundi rero bigomba kugenda n'ukubahiriza ibiba byarafashwe niba utabyubahirije niba hari ikindi kibazo bigarure muri iyo nzira niba utabigaruye muri iyo nzira nuko hari ikindi kintu kibyihisha inyuma hanyuma abaturage murabagira ihe nama muri ibi bihe inama twabagira nuko nk'uko nabyumvise bavuga beruye bati abanyarwanda ntitubashaka nta munyarwanda ugomba gushyira ubuzima bwe mu kaga cyangwa avuga ati ngiye ahantu barangije kuvuga yuko batanshaka nta kundi nuko nguko bimeze n'icyemezo cyafashwe ubwo ngibyo ngibyo ni ukubyitwararikaho kuba ari hariya niba babwiye ko batabashaka bagomba kuhava ariko turasaba nanone twenye tubivuge ko guverinoma y'u Burundi yubahiriza umutekano wabo nk'uko ibyifuza bakayivira ku butaka ariko bakayiva bakahava mu mahoro ku Burundi bo nta kibazo bafite hano mu Rwanda umva ntacyo yikanga nta n'icyo agomba kwikanga ejo ahagume ushaka kuhaza ahaze n'ushaka gusubirayo inzira amaziyara arafunguye mupaka u Rwanda nta gufunza ijya mu Burundi twizera yuko nagera hakurya bamufungurira ikindi nuko twizera yuko inzira nabo ubwabo bemeraga ko yari hari y'ibiganiro niba mwibuka neza Perezida wa Repubulika y'u Burundi amaze kuvuga bwarakeye nyuma y'iminsi ibiri ukuriye ishyaka riri ku butegetsi avuga yuko nibyo koko habaye ibiganiro hari aho bari bageze bafite icyizere ntibyaba atejo nzongera mbaza numvuga ko ibiganiro bizakomeza buracya umupaka barufunze u Rwanda aho ruhagaze ntihahandi rwiteguye yaba uyu munsi sata cyangwa nimugoroba cyangwa ejo mu gitondo gusubira muri ibyo biganiro ikibazo gihari kikaganirwa kugeza igihe kizabonera umuti hari ikindi mwumva mwakongera kuri ikiganiro kigufi tugiranye